atubwiye ngo uwiteka yabwiye abakozi be arababwira ngo ku kwezi kuzababera imfura cyangwa nawe yica abagenzi bawe ariko kubw'amaraso ya Kristo tuba bazima turihana tugatungana ntitubarweho urubanza umurimbuzi ntaturimbure haleluya Kristo akaba mu buzima bwacu nuko twibuka Yesu guhera aho hantu nuko twibuka Pasika y'Uwiteka ku buzima bwacu ari nayo mpamvu navuze nti kwibuka si ukubaga inka gusa si ugukora iki ahubwo waba wanyiyirije ni umuntu usanzwe ariko yaje kubacungura noneho tugere ku gupfa kwe yapfuye ari ku wa gatanu aguma mu gituro kwa ariko yari mu kazi Kristo yari mu kazi haleluya ubundi umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo umwihariko wawe Yesu ngo warapfuye urazuka warapfuye urabambwa ku munsi wa gatatu urazuka ngimva yawe irarangaye mazinga ya ngize abandi zarameze ibyatsi Yesu ashimwe cyane nshuti zacu nshuti za Mumuriza GB Ministries twongeye kubakira twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu tuvanga amahoro y'Imana itanga abe muri mwe aho muherereye hirya no hino ku isi Imana y'amahoro ibanezeze kandi ikomeze kubagirira neza turabashuje natwe rero tunezejwe nuko twongeye kuza hano muri studio zacu tuje kubaganiriza tuje kubwira ihumure tuje kuvuga ngo data ni mwiza Imana yacu iracyakora kandi izahora ikora Yesu nashimwe cyane rero uyu munsi nanone turi kumwe n'umukunzi wanyu Pastor Esther ni ukuri Imana yatugiriye neza ni umukozi w'Imana nikaze Pastor murakoze cyane Yesu ashimwe cyane rero Pastor nko mumenyereye mumukurikira muri benshi turabibona bivuze ngo mwaramukunze mwakunze amagambo y'ihumura muturukamo niyo mpamvu natwe tuzajya tumubazanira nimutwishyuza yego nimutanatwishyuza tuzajya tubikora kuko natwe turamukunda avuga atuje kandi akavuga amagambo ahumuriza imitima yacu twese Imana rero ibahe umugisha tugiye gutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi hanyuma turatangira tubanje gusenga Data mwiza ndagushimiye kandi ndaguhimbaje kuri uwo kwiringirwa uri inshuti yacu uradukunda mwa mu rukundo rwawe urahebuje imitima yacu yitekereje ku rukundo rwawe tugubwa neza kuko wabanye natwe kuva mu itangiriro kugeza n'uyu munsi kandi ijambo ryawe rikambwira kuko wari uri ni kuri ngo ni nakuzahora mwami ndagushimira ko ari kuzahora ntabwo ari iby'uyu munsi gusa tuzahora tugushima tuzahora tuguhimbaza tuzahora tuvuga kugira neza kwawe rero uyu munsi tuje kongera kuganiriza abera hirya no hino badukurikira tubwirana iby'urutse umutima reka amagambo udushyizemo tuyatambutse neza mwuka wera ni wowe wemeza uze utwemeze wemeze n'abazadukurikira bose hanyuma twese dufashwe twubakwe nawe urakoze ugize neza izina ryawe rihabwe icyubahiro mu isi no mu ijuru iyo dusenga tuba twiringiye kubyumvise mu izina rya Yesu amen turabashuhuje nanone rero hanyuma uyu munsi dufite ikiganiro tuje kuganira turi mu bihe byiza kwitegura Pasika nawe nushaka kuvuga ngo Pasika ese wabyibukaga cyangwa ndabikwibukije ariko niba mbikwibukije nabyo nacyo bitwaye reka dufatanyirize hamwe rero tugiye kureba ese Pasika ni iki Pasika ivuze iki ku buzima bwawe turabizi ko ari igihe Yesu yapfuye akazuka yewe akaba ari iburyo bwa data adutakambira uko bukeye uko bwije ariko wowe Pasika ikubwiye iki wowe Pasika uyifata uti ese urayizihiza gusa mugasohoka mukarya mukanywa mukabyina bikarangira cyangwa hari ikivuze ku buzima bwawe hari ikivuze mu mutima wawe hari ikivuze ku muryango wawe mugari hari ikivuze rero niba hari ikivuze reka natwe tubabwire icyo yatumariye cyangwa ikivuze kugira ngo twigishanye twibukiranye dusobanukirwe impamvu yo kwizihiza Pasika kuko tuzajyaho duhora tubikora kugeza igihe Kristo azazira gutwara itorero tumaze igihe tuvuga ku impanda y'isi n'imperuka y'isi byose tubikomatanya ariko rero tuje kuvuga Kristo mbere y'uko aza reka twizihize icyo yakoze ku buzima bwacu nko kuvuga birthday ukaririmba ugakora ibi reka twizihize Pasika tuzi icyo tuvuga icyo Kristo yakoze ku buzima bwacu Yesu ashimwe cyane rero natinze ngiye kwakira Pastor Esther abasuhuze hanyuma dutangire tuganire ese Pasika ni iki ese birakwiye ko tuma twizihiza Pasika tukabyibuka
tukagira n'iteraniro ryera tugahimbaza Imana. Imana y'amahoro ibaho umugisha pasta n'ikaze muri studio. Reka twumve ese Pasika ni iki? Ese ni ngombwa ko tuyubahiriza cyangwa nibyo abapasteri n'aba n'imiryango yabo Yesu aguha umugisha. Navuga nanjye ngo abadukurikiye ndabashohoje. Amen. Turashima Imana yongeye kuduha amahirwe yo kongera kugira ngo tugere muri wa mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana. Tuzi ko ijambo ry'Imana ari ryo riduhumuriza muri byose. Mu by'ukuri nk'uko Goretti ubivuze, kwibuka ni ikintu cyiza. Njya ntekereza mu miryango yacu, iyo umuntu baje bibuka itariki yavutseho, baba uwo muryango urimo kwizihiza itariki yavutseho ubunezerewe, ndetse nawe afata igihe cyo gusubiza amaso inyuma akavuga ati itariki nk'iyi koko naravutse. Icyo gihe akisubiraho ubuzima bwe bwose abayeho kuri iyi si, bikamuha igihe cyo gushima Imana. Nyina akavuga ati data warakoze ko wampayeho nkakura nkabangejeje imyaka n'iyi. Icyo gihe abibuka ko yavutse. Rero natwe kwibuka Pasika nk'umukristo ntabwo ari iby'abashumba gusa, ahubwo ni iby'umuntu wese, umuntu wese w'Imana wemera ijambo ry'Imana, wemera ko Kristo ari umwami n'umukiza we. Kuba dufata umwanya rero tukizihiza, tukibuka, tukabikora ibirori biremereye by'umwami wacu tuvuga ngo Pasika y'Uwiteka, ni ikintu cy'agaciro cyane mu bintu Imana igikunda kubuza abantu, ihanangiriza abantu, ibabuza kwibagirwa. Rero ni ibintu bibi cyane kuba twibuka Pasika y'Uwiteka mu buzima bwacu nk'abakristo. Ni ibintu by'agaciro, ndetse twagombye kubyibuka tubikuye mu mutima, bigasohora inyuma ku myambaro, ku biryo, kugusurana ku mutima, tukabiserebura ku rwego rugari. Ariko twabanje kwibuka Pasika ivuze iki? Ubundi Pasika yatangiye kera. Njya nkunda kwinjira cyane ahanini mu kiganiro dushingiye mu ijambo ry'Imana, kuko twasturaza gusoma icyanditswe kiri mu kuva ibice 12, twumva icyo Pasika ishatse kuvuga ngira ngo wahatugerera. Pasika yatangiriye muri Egiputa, igihe abana ba Isiraheli haburagaho igihe gito bakavayo. Noneho kugira ngo ne kubisobanura ngo ngende mvuga byagenze gutya na gutya, reka tubitangire mu ijambo, nirinda kuvuga ntarasoma ijambo rwose. Yesu aguha umugisha cyane Pastor. Ubu tugiye gusoma mu kuva 12, duhere ku murongo wa mbere. Nagize amahirwe yo kwigaho teoloji, mba numva byose. Thank you. Mba numva twasoma igice neza, yenda twaza gukuramo ubutumwa dushaka, ariko twahereye ku gice ku buryo umuntu yumva ushatse kuvuga. Aho wadufashe turavuga ngo Uwiteka abwiriza Mose ibya Pasika. Aho ngaho honyine urumva ko ariho Pasika itangiriye. Hari abantu baza yenda bamwe ugasanga Pasika bashatse kuyizana ku kuzuka kwa Yesu gusa, ariko Pasika y'Uwiteka yatangiye icyo gihe. Haleluya, ngaho komeza. Noneho ku murongo wa mbere haravuga ngo rero Uwiteka abwirira Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa ati uku kwezi kuzababera imfura. Haleluya. Amezi kuzababere ukwezi kwa mbere mu mwaka. Haleluya. Haleluya. Gatatu haravuga ngo mubwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose kuwa cumi w'uku kwezi umuntu wese yiyendere umwana w'intama uko amazu ya ba se ari, umwana w'intama umwe mu nzu imwe, kandi niba inzu ari nto atari itari bumare umwana w'intama
asangira n'umuturanyi we ehe aho yenda uhagaze yego asangira n'umuturanyi bahereranye yego ubu rero ubu nge nabo twicaranye hano twatangiye kwizihiza Pasika yego upe tuyirimo yego twatangiye kwibuka turaza gukomeza dusome yego nabadukurikiye nimureke dufatanye atubwiye ngo Uwiteka yabwiye abakozi be arababwira ngo ku kwezi kuzababera imfura kuzababera kwa mbere kuzababere mu buzima ry'ubuzima bwanyu ukwezi mutazibagirwa hagiye kuba ikise hagiye kuba Pasika ngo noneho mwebwe buri miryango yose muyoboye yiyendera umwana w'intama intama zitari sobanuye ni Kristo ni Yesu umwana w'intama erega twibuka akenshi iyo tugiye kuri Pasika tuba tugiye kwibuka umwami wacu tugiye kwizihiza Yesu haleluya ndumva ndumva yego noneho nanze kugucama ariko numva ndavuze reka tubwire abantu badukurikiye yuko twatangiye kwibuka yego bizageza ku cyumweru umunsi wo w'ibirori nyirizina ariko twaratangiye biturimo tubyumva twabihaye umwanya ubu nabiyiriza biyirije avuga papa ndashaka kwibuka muri ubu buryo kwibuka gusa ntago ari ukujya gusa ushobora no kuba waniyirije ushaka kugira ngo umwami wawe umwibuke koko yego ngaho noneho aho udukomereza aha ubwo nari ngeze ku murongo wa kane yego bavuze ngo asangire n'umuturanyi we aha bahereranye yego bawufatanye uko umubare w'abantu uri uko imibare y'umuntu uko imirire y'umuntu wese iri yego ariko muzabara umubare wabasangira umwana w'intama yego haleluya mu yandi magambo Kristo yaje ku rukundo rubarwaje ubundi ya Kristo niwe rukundo mu yandi magambo nimufate uyu umwana w'intama yego we kurya wenyine yego ujye kumuturanyi wawe yego ariko mufate ku rwego rungana n'uko imirire yanyu ingana mutagira ibindi bintu byo kuza gusigaza uko imirire yanyu ingana uko imibare yego Kristo mu mutware wese kandi kindi mu musangire yego buri muntu asangire n'umuturanyi yego uko imirire yanyu ingana uko imibare yanyu uko urugero rwanyu uko mubishaka yego mufate kwa gatanu umwana w'intama wanyu cyangwa umwana w'ihene yego bivuga ngo umuntu yaba adafite intama akaba afite yego yego w'ihene ntuzagire inenge yego uzabe isekurume itaramara umwaka muzawukure mu ntama cyangwa mu ihene muzawurindirize umunsi wa cumi n'ine w'uku kwezi yego iteraniro ryose ry'abisirayeli bazawubikire nimugoroba bazende ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu yego bawuririyemo muri iryo joro bazarye inyama zawo zokeje wakoze ka burusheti yego yego witeka imana yarayibageneye yahise abibwira Mose rugomba kurya burusheti mwadangarukiye aha ngaho Pasita Esther hari abantu bazi yuko kujya mu kabari ari ubupagani yego udashoboye kubyikorera mu rugo no kujya mu kabari kurya ka burusheti ntabwo ari ntabwo wabyita icyaha usibye ko unabishoboye wabikorera no mu rugo unabishoboye wabikorera n'ahandi hose si ngombwa ngo ujye mu kabari ariko nanone hariya wagiye n'inzoga
ukore bibi yego ukarya ukanezerwa n'umuryango wawe isanzwe n'ishuti zawe ugataha nta kibazo kiri nta kibazo kiri mu rugo nta burusheti kokeje gasize neza nta kibazo muri iryo joro muzarye inyama zawo zokeje bazirishe imitsima itasembuwe bazirishe n'imboga zisharira ariko mwana nyagasani ubwo ahangaho ndiyo kujyayo hanyuma ku wa cyenda haravuga ngo nimuzazirye mbisi cyangwa zitetse keretse zokeje amabwiriza arakomeye igihanga cyawo n'iminono yawo nibyo mu nda byawo nimuzagire icyo musiga ngo kirare no kuyirya yose yego iziraye muzazose uko aba ariko muzazirya muzazirye mukenyeye yego niteguye mu yandi magambo niteguye mukwese muzazirye mukenyeye mukwese inkweto haleluya nitwaje inkoni ariko si binikira muzazirye vuba vuba nibutse ko haruguru bavuze ngo uko bangana uko bashoboye umuntu kurya ibyo ashoboye cyane uharye vuba vuba ari kurya ibyo ushoboye kandi ubimare ntusigaze nta na kimwe atavuze pe iyo niyo pasika y'Uwiteka yego haleluya 12 kuko muri iryo joro nzanyura mu gihugu cya Egiputa mwica abana b'imfura bose yego wo mu gihugu cya Egiputa buriya hari impamvu yabishe imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo n'imana z'abanyegiputa zose zasohoza amateka nziciriyeho amateka nziciriyeho ndi Uwiteka kwa 13 ayo maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo yego nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho nta cyago kizababaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa yego kwa 14 kandi uwo munsi uzababare uzababere urwibutso yego muzawuziririze ube umunsi mukuru w'Uwiteka mu bihe byanyu byose muzajye muwiziririza ngayihagararira aho tuje kuri pasika noneho ubwo turi mu ijambo uko Imana yabwiye bariya Abisirayeli yabwiye ngo nimujye mu miryango yanyu mubwire Abisirayeli buriya bwoko muyoboye kuko hari icyo nshaka gukora rega ubundi Kristo ubusanzwe yaje kuducungura yaje kuduha ubuzima yaje kubw'impamvu hari ijambo rivuga ngo abarwayi nibo bakenera mvuga ngo hari icyamuzanye nubwo twakumvise ntibarye umwana w'intama nibafata amaraso bayakore gutya nibasangire nibambare bakwese nibarye vuba vuba ntibaraze ariko impamvu nyamugu tugiye kubona Kristo hano yakoze iki haleluya yego muwusangire muwurye vuba vuba buriya kumvira ni ikintu kiza mu buzima iyo banyuranyaho na kimwe ntabwo byari bibabere nk'uko Imana yababwiye ako bariya abantu bateze amatwi bumva icyo Imana ivuganye nabo baragikora kati rero nimufate umwana w'intama kandi udafite inenge kuko Kristo yego ari wo murya murya aya masaha musangire muri mu buryo muhuje mufite umutima umwe mukundanye reka nkubwire turi mu kwibuka Pasika ikintu cya mbere
kwezi mitima yacu Kristo turamwibuka icyo yadukoreye gute turamugereka hejuru ya za kamere zacu cyangwa turabanza tufata izo za kamere tuzijugunye aho zisabwa kujugunya tubone kwizihiza Kristo ni ugukiranuka kwizihiza Kristo ni ukwibuka icyo yagukoreye ayo maraso ya Yesu atwoza ibyaha ubu harageze ngo twongere tuyibuke noneho ubu tujya mu ijambo ubwoko barabwirwa tuyi umwana w'intama ni muwurye muwusangiye ntimusigaze ntimugire icyo mujugunya nturye wenyine wambaye ukwese wikwije kwikwiza umukristo no kumera neza nuko Imana ikibona ikavuga mwana wanjye ko uhagaze mu byizerwa uhagaze mu ijambo ijambo ry'Imana ratubwira ngo niba bishoboka mu rwanyu ruhande mubane n'abantu bose amahoro ibyo byose mukwibuka Pasika usubira muri ibyo ufata umwanya ugatekereza cyangwa ndakubwira abantu ngo gukizwa ntabwo umuntu akizwa kuko ari mu bandi ahubwo mu bandi biba ari nko kwera imbuto zigaragara hanze ariko hahandi mu gikari wawe mu mutima urabanza ugatekereza kugakiza ugatekereza kumana rero turi mu kujya kwinjira mu kwizihiza Pasika nuko gukweta ubutumwa bwiza nuko kwambara nuko gukenyera nuko gushyiramo umwete nuko kongera amatabaza yacu kwaka nuko kongera kwibuka agaciro k'amaraso ya Yesu haleluya kuko igihe ntago twabijyamo cyane igihe Uwiteka Imana yari agiye kwica abana b'imfura bose ba Egiputa byari bimwe mu bihano bagiraga kugira ngo abana ba Isiraheli bakunde barekurwa Imana ikoreshe amaboko akomeye mu kubakura muri Egiputa bajye aho basezeranyijwe kuko bari baranze kubumva cyari cyago gikomeye rero aho umwana w'imfura agiye gupfa uziko uziko wa naragushatse ndi umugabo uri umwana w'imfura iwanyu icyo gihe nakuburaga nkabura n'umwana wabyaye wa mbere mugize ibyago mukaba mwarashakanye muri imfura uziko mwese mwarangiraga n'umwana wanyu wa mbere mwabyaye mukajyana cyari ikintu gikomeye gusumirwa n'abaturanyi bose mugera mwumva noneho ntihapfaga abantu gusa n'amatungo buri kintu cyose cyariho cyabaga gifite ikintu cyitwa imfura cyose cyarapfuye ashimwe Kristo waducunguye ariko Uwiteka kuko yakunda umwana ikunda umuntu wayo siraherereka n'umwana w'imfura Uwiteka arakunda njya nkunda kuvuga ngo nubaho turi mu buzima n'uzajya ubyibuka ujye usabira Abisiraheli ubasabire neza gusa kumenya Kristo hari abo ngo bakimutegereje ariko ujye umenya ko ari umwana w'imfura yego ujye uko ubishoboye ujye ubasabira amahoro no kumererwa neza yego noneho rero kuko Imana yabakundaga icyo cyago cyari kigiye kuza Uwiteka Imana abaha Kristo uziko ijambo ry'Imana ivuga ngo mbere na mbere hariho Imana hari ijambo jambo yari Yesu uziko mbere na mbere Kristo yari ariwe Yesu yari ariwe yari ijambo ariwe rero ntago tumubona ejo bundi avuka yigize umuntu ahubwo guhera icyo gihe yaratambwe ajya gucungura buriya bwoko ari nayo mpamvu Uwiteka Imana yayise Pasika kunyurwaho gucibwaho n'umurimbuzi cyaka kurimbuye ntikakurimbure kubera amaraso ya Kristo haleluya aho niho abizera niryo banga ridufasha buriya atari amaraso ya Yesu iri juru ntawazarigeramo ntiwashobora gukiranuka ntiwashobora gukora ibikwiri ariko amaraso ya Yesu iyo Imana ikubonye mu maraso ya Yesu ukubona aho gukiranuka wemeye ariko kuyemera kuyemera ni ukwihana ni ukurekura ngo akakweza bariya abantu rero barabwira ati nimuke nimumara kurya mufata ayo maraso y'umwana w'intama muyasige ku nkomanizo z'umuryango wawe ahagaragara kuko marayika araza kuza afite inkota aje kurimbura njyewe Uwiteka nabirangije ibyo ntiwabimbuza niba wibagiwe gusiga amaraso kuza buriya iyo batumvira
biba abakurimburwa nk'abantu cyane. Erega Bibiliya burya igira samare iba yaravuze incamake, iba yavuze incamake. Niba hari n'utarumviye ubwo byagenze cyane, niba hari n'umunyegiputa wari warahungiyeyo yarakijijwe kubw'Abisirayeli. Noneho bavuga ati musige marayika murimbuzi naza akabona, mu yandi magambo kanerura akabona Kristo ntabwo ari buhagere, akabona ariya maraso ntabwo ari buhagere. Ngo arangije barabikora barahasiga, kuko umurimbuzi yaraje ubwo bwoko burakira. Amina. Barakira ntibagira icyaba. Ngaho nguko twibuka Pasika ntaho tuyihera. Nuko twibuka Pasika y'Uwiteka, nuko unyurwaho umurimbuzi ntabwo, nuko akira Kristo muri we ukaba muzima. Amina. Haleluya. Nuko akira amaraso ya Yesu ibyakakurimbuye ibikurimbure. Kamere yakabaye kwica imbere y'Imana ukagaragara nk'upfuye. Erega iyo uri umuntu ukora ibintu bibi ugendera mu byaha utubaha Imana, ntabwo biba Imana yonyine kubibona, n'abantu ku isi barabibona. Ugaragara nk'upfuye imbere y'abantu cyangwa nawe wica bagenzi bawe, ariko kubw'amaraso ya Kristo tuba bazima, turihana, tugatungana, ntitubarweho urubanza. Umurimbuzi ntaturimbure. Haleluya. Kristo akaba mu buzima bwacu. Nuko twibuka Yesu guhera aho hantu, nuko twibuka Pasika y'Uwiteka ku buzima bwacu. Ari nayo mpamvu navuze nti kwibuka si ukubaga inka gusa, si ugukora iki, ahubwo waba wanirije kugira ngo ubyibuke, wanarya kugira ngo ubyibuke yahati. Nuko twibuka Pasika. Haleluya. Tukongera tukaza nanone, abona Yesu ageze mu isezerano, tugeze mu isezerano rishya. Umwami wacu, haleluya. Yesu ntabwo nzi ko twamukunda bihwanye n'uko adukunda. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo izina rya Yesu ngo ni izina riryoshye, ngo ntawo mu isi washobora kurisingiza uburyo buhagije. Ntantekereza ko tutashobora kumukunda uburyo buhagije. Ntitwashobora kumusingiza, ntitwashobora kumuvuga, ntitwashobora kumwizihiza uburyo buhagije. Undi muririmbyi aravuga ngo nkiri mu isi sinshobora kukuramya nk'uko bikwiriye, ngo ariko ningerayo maze kwambara undi mubiri, haleluya, ngo nzakuramya uko bikwiriye, ngo maze kwambara undi mubiri. Nfa tutagifite ibito uyu mubiri uduca intege. Rero Kristo iyo wamuvugaho uteze, tuvugaho gake, dutekerezaho gake, duhishurirwaho gake, ariko Kristo ni mugari mu buzima bwacu iyo tumwibuka. Aharaje rero yigize umuntu avutse nk'umuntu kugira ngo atugereho. Ntibiciye mu marenga, ni kugira ngo agere ku muntu. Avutse aciye mu muntu, kuko aje gucungura umuntu. Burya yanitwaga umwana w'umuntu, ntabwo byavuga ngo ni umwana w'Imana gusa, yitwaga ko ari umwana w'umuntu kuko yavukiye mu muntu. Haleluya. Yaciye mu mugore avuka nk'abandi abantu babana nawe bazi ngo ni umuntu usanzwe, ariko yaje kubacungura. Noneho tugere ku gupfa kwe. Yapfuye ari ku wa gatanu, aguma mu gituro kwa, ariko yari mu kazi. Kristo yari mu kazi. Haleluya. Ubundi umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo umwihariko wawe Yesu, ngo warapfuye urazuka, warapfuye urabambwa, ku munsi wa gatatu urazuka. Ngo imva yawe irarangaye mazinga ya ngize abandi zarameze ibyatsi. Umwihariko w'umwami wacu Yesu rero, kuko tujya tubona ko azutse yakimye ibituro by'abera byakamukana nabo, niyo mpamvu navuga ngo yari mu kazi, yari mu kazi. Haleluya. Ubundi gupfa ni ikimenyetso ubundi gisa nk'aho kigaragaje gutsindwa mu busanzwe. Aho umuntu yanavuga ngo birarangiye, kandi siko n'abigishwa be barihebye, abasubiye kuroba baragiye, abagize agahinda gakabije baravuze bati uyu yari umwami wacu twari twaramumenye, ariko noneho kuva apfuye birarangiye. Yego, yego. Ku munsi wa gatatu ariwo ku cyumweru, Kristo aje kuzuza Pasika. Haleluya.
aje kuyuzuza, hallelujah. None haje kuyuzuza te mukuzuka, hallelujah. Yazutse ku munsi wa gatatu, hallelujah. Tugira umwana ku itorero uje ko ndakuririmba akavuga ngo Yesu yaravuga nukuri Yesu yarapfuye ku munsi wa gatatu arazuka ngo azukana n'abera bose ngo abaha urufunguzo abaha ubwami abagabira ubugingo hallelujah noneho hari n'aharirimba akavuga ngo kubera gukorwa n'isoni ngo baguriye abantu barabishyura ngo baje kuvuga ko yibye hallelujah ariko Yesu yari yarangije gukora iki yari hallelujah yari yarangije kuzuka umwami azukana ubutsinzi bya bintu byasaga nkaho harimo gutsindwa birahindutse abera bagiye kugira ijambo gore ugiye kugira ijambo aho niho nagiriye ijambo iyo Yesu aguma mu gituro ntacyo tuba tuvuga nta buzima tuba dufite ariko yarabuzutse arangije atuzanira ubuzima atuzanira ubutware atuzanira imfunguzo nta ijambo ry'Imana ritubwira ngo icyo tuzaboha mu isi no mu ijuru kizaba kiboshye bana b'Imana mudukurikira mujye mumenya gusengera mu butware mwahawe Kristo yarabiturangirije ngo icyo tuzaboha mu isi no mu ijuru kizaba kiboshye icyo tuzahambura mu isi hano no mu ijuru kizaba gikoze iki kizaba kibohowe nguwo Kristo rero wazutse ku munsi wa gatatu yuzuza Pasika haleluya none harazuka tuzanira ubuzima haleluya niho bivuga ngo nubwo tuzapfa ariko tuvumva ijwi rye tuzuka tuzukane nawe kuko yazutse natwa duha ubuzima aho ni habera batsindira aho ni ibyiringiro byacu biri naho uyu munsi nasinzira kuko Kristo urupfu rutamuheranye yampaye ubuzima nanjye nzazuka haleluya ahari hari igihe impanda y'Uwiteka izagera ikagera hari abasinzire n'ubu hari inshuti zacu zasinzire hari abakozi b'Imana basinzire hari abana bato basinziriye hari abantu benshi basinziriye ariko kuko Yesu yatsinze urupfu tuzazuka azahamagara tumwumve babandi bafite ikimenyetso cy'umwuka wera ngo bejeje imyambaro yayo muri ya maraso ya Yesu haleluya ngo abo ngabo basamwumva nguko rero uko twizihiza tukayizihiza ariko cyumweru ku munsi wa gatatu Kristo yaraje kuzana umwuzuro wa Pasika yego ubu rero ndumva mfite ibyishimo ko tuba tubiganiriyeho gutya haba hari abantu benshi bari bubikurikirane hari undi muntu yenda wararima yibuka ariko akaba abonye icyo kongeraho nakwitegura gute se nizihize Pasika njya gusinda nizihize Pasika njya gushaka kuko ari Pasika njye gushaka mu busambanyi kwinezeza oya kwizihiza Pasika ko nukwibuka icy'amaraso ya Yesu nukwibuka icyo yakoze ku buzima bwacu nukwitunganya nukumuha agaciro ke yego nukumwemerera kuba mu mutima wawe rero muntu udukurikiye ngiyo Pasika yowite haleluya cyane urakoze cyane Pasika ku bw'aya magambo tubwiye kandi twifuriza abadukurikiye mwese ari abakristo n'abataramenya ibya Kristo kugira ngo nimuze mumenye icyo Kristo yakoze ku buzima bwacu nukuri yaradupfiriye kugira ngo njye nawe tubeho mu buzima buzira icyaha buzima busobanukiwe ko nyuma yaha hariyo tuzagororerwa rero turabikwifurije reka iyi Pasika we kugambirira kujya gusohoka kwinezeza gusa we kujya kugambirira gukora ibyaha ko yagambirira kuva mu cyaha uze mu nzira nziza Uwiteka Imana rero abagirire neza kandi akomeze kubahira hanyuma nufashwe n'iki kiganiro ukoresheye ukore uhereze n'abandi kugira ngo basobanukirwe Pasika ni iki Yesu ashimwe cyane mushumba tugeze ku musozo ndagira ngo ugire icyo ubwira bene data abadukurikiye yego udusoza hanyuma nadusengere yego Imana umugisha icyo navuga nimureke twizihize Pasika muri urwo rwego twibuka umwami wacu yadukoreye twibuka amaraso y'agaciro tutagira ikintu tugereranya nayo ku buzima bwacu atweza ibyaha twibuka tumwizihiza tumwakira mu mitima tuvuga ngo ngwino uture tumuha icyubahiro ugambirira yavuga no kuvuga ngo muguhe umwami icyubahiro n'amaturo
uyajyane ujye mu nzu y'Imana uyiture kubwo kwizihiza Pasika. Amen. Yego. Nuko umwami wawe azaba bibona. Reka dusenge rero katwizere ko Umwuka Wera azabayobora mukarushaho cyane. Amen. Data mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje. Tuguha icyubahiro kubw'uyu mwanya mwiza twaganiraga ku ijambo ryawe twibuka Pasika, twibuka icyo wadukoreye mwami wacu, twibuka amaraso yawe y'agaciro, twibuka n'igihe yatangiriye. Turagusabye rero ubwo imitima yacu yari irimo ifashwa, turasengera bene Data bazumvira ijambo, bazakurikirana kino kiganiro kugira ngo bahumurizwe mu mitima yabo, nibakire ihumure ry'ijambo, nibakire ubusobanuro buturuka iwawe. Twebwe turavuga nk'abantu, ariko mwami niwe warekeje ijambo ryawe. Umwuka Wera uha umuntu kubyumva bimufashe, bimuhumurize, umuhe n'umutima wo kubisangiza mugenzi we kugira ngo twese twizihize Pasika. Urakoze Papa, icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe, ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.